Yes, reka nongere nguhe ikaze. Turacyari mu karere ka Nyagatare. Nakubwiye ngo updates zose kuri Today 250 turagenda tuzikugezaho. Amasaha uko agenda ahinduka niko n'ishusho cyangwa se n'impumeko y'aha hantu duherereye iri kugenda ihinduka, bitewe n'uko amasaha nyirizina y'igitaramo ari kugenda yegereza. Ubu ngubu turi ku isaha ya saa 10 z'umugoroba. Ngira ngo iyi stade Gorogota, my friend, nkurikije abantu bari hariya hanze, iraza gukubita yuzure. Ahubwo sinzi ukuntu biri buze kugenda. Icyiza ni uko abashinzwe umutekano nabo baba bahabaye kandi bari maso. Naho ubundi hari abantu benshi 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 ku rwego rwo hejuru. Ngira ngo urimo no kubibona inyuma yanjye ko abantu bari kwinjira ku bwinshi cyane cyane. Ariko ugereranyije, byibuze ugereranyije umubare w'abantu bamaze kugera hano, ntabwo bari munsi y'ibihumbi 20 bose bategereje kwinjira, nk'uko uri kugenda ubibona. Abavuye imihanda yose hirya no hino muri uyu mujyi w'akarere ka Nyagatare bose bahuruye baje hano kuri stade Gorigota, nubwo kabone nubwo kwinjira ari amafaranga. Twari tumenyereye ko ibitaramo by'ubuntu ari byo byitabirwa ku rwego rungana gutya, ariko mu by'ukuri abaturage bo mu karere ka Nyagatare bongeye kwerekana urundi rukundo bafitiye umuziki nyarwanda, bongeye kwerekana ibindi bintu bidasanzwe. Aka ni akazi gakomeye cyane, ni umukoro ukomeye cyane baba batanze kuri aba bahanzi ndetse n'abantu baba mu myidagaduro muri rusange. Hanyuma ngira ngo uri kubibona ku mashusho ko abantu ubwitabire ni bwinshi. Umuhanda uza hano kuri stade uruzuye, buri muntu wese ari kuva hirya no hino baza bagana hano. Impamvu rero hano iyi stade yitwa Gorogota, ni imwe mu masitade agiye afite amateka atandukanye. Ngira ngo murabizi ukuntu amakipe agiye atandukanye yagiye ahombera ibikombe hano, ayandi akahatakariza amanota, ari nabyo byatumye bahita Gorogota. Ni ukuvuga ngo murabizi ko Gorogota nyine ariho habambiwe. So rero uyu munsi abantu benshi baribaza ninde uri buze kubamba undi hagati ya Bruce Melody ndetse na The Ben. Ibiri buze kubera hano i Gorogota, ninde uri busigare ku musaraba w'i Gorogota mu karere ka Nyagatare? Nicyo kibazo gihari kiri kwibazwa n'abantu wese ndetse n'abakunzi ba muzika bagiye batandukanye. Today 250 rero twahababereye, n'ubundi turakomeza kuhababera. Updates zose turi kubakurikiranira buri kimwe cyose, nk'uko muri kugenda mubibona ku mashusho. Abakunzi ba Bruce Melody nabo baje ku bwinshi, ku bwinshi, ku bwinshi, nk'uko mu mavideo yabanje mwabanje kubona abafana ba The Ben, n'aba Bruce Melody nabo babukereye barahari ku bwinshi cyane, bayobowe n'umunyarwenya Pirate, harimo ba Olomide ndetse n'abandi benshi bagiye batandukanye, nk'uko muri kubibona ku mashusho aho ngaho. Ntugume, ntujye kure yacu. Today 250 turahari, turahakubereye. Updates zose ni ukugenda tuziguhereza gatanu kuri gatanu. N'ubundi ewana nicyo twiyemeje, reka dukomeze tukibahe. Nitwa Iva Elsie, turacyari kumwe. Yes sir. Wowe ko wahisemo kuzana igitoki mu gitaramo bite? Iki gitoki ubusanzwe njye ndi umucuruzi w'ibitoki, nta kindi kintu mfite mu bushobozi bwanjye naha Bruce Melody uretse kino gitoki. Wakimuzaniye? Nakizaniye Bruce Melody, mumbabarire munamfashe Iyo ndirimbo Bruce Melody. Muhereze kino gitoki. Indirimbo ya Bruce Melody. Niwemera pompompo. Yaririmbanye nande? Na Diamond. Nande wundi? None umusitari wo muri Nigeria we ntabwo njya nkunda kumufata izina, ariko Bruce Melody ndi mu kinya. Bruce Melody ndamwemera bya danger. Nta bushobozi mfite bwo kumugeraho mu kanya, ndabyiganye. Maze kubyigana nari ngiye hariya mu marembo ya sitade, banyereka ngo ni bonse, barambwira ati uyu niwe uri bunyureho akakugeza kuri Bruce Melody ukamuha icyo gitoki. Bro man, ndababaye. Ndamwegera, ndamubwira ati Bruce Melody namubona uti ngo muhe kino gitoki? Arambwira ati se yagigutumye. Bro, numvishe mbabaye bya danger. Mu rugo se iryo kosa sinanarikora. Buriya mu rugo ntihabura igitoki, ariko niyo cyahabura, ariko Bruce Melody namuha igitoki. Dore ubu nibyo byansanye aho abandi bose babyiga ibyo bakora byose. Iki ni icya Melody. Ni icya Melody, mumbabarire. Igiciro cyacyo ni angahe? Niyo atakibona kubera ubushobozi nafite bwo kumugeraho, muzamumbwirire ko namuzaniye igitoki hano Nyagatare. Yes, murakoze cyane kabisa. Musaza, we get it. Nigga. Titi. Yola. Ariko kagiye gukora amateka, ntabwo yaba abeshye. Hano hari abantu benshi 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 cyane bari kwifuza kwinjira muri iki gitaramo. Igitaramo ntabwo kiratangira, ariko urebye abantu bari hanze bashobora kuzuza stade, utarabara abakiri mu nzira n'abamaze kugera muri stade mo imbere. Turahababereye, turakomeza kubibakurikiranira, ntimujye kure. Ngira ngo namwe muri kubona uko bimeze hano kuri stade Gorigota y'akarere ka Nyagatare.